Reka nkubwire yo nkwaye urwagwa rwawe. Barumva ndenze. Wahagarara sha! Ibyo ni ibiki? Kurikira Rutsi Comedy ku Mwete TV. Ako muri iyi minsi akazi karabuze. Ubwo akazi kabuze ubu ngubu birakenda bite? Tujye guhigaho mfunda imitwe rwose, ubu nta hantu umuntu uri bufunde imitwe twarakubise rwose. Rwose ubu kanjye kugahiga wenda ndakabona. Akazi karabuze. Akazi karabuze muri iyi minsi. Ubu nsa nk'umuntu ugira akazi. Ya, rwose biragaragara ariko ntabwo nta ko nta kazi ugira. Korona ziba zarabinyweyemo. Korona zo ziba zarabinyweyemo. Iyo twiga akazi rero. Akazi? Se wagakora. Ntabwo n'uwo twubakira n'uwo twabyubaka nabi. Iyo kumeruka kwiga mu ishuri aho ukubitira kabiri guteranyaho kabiri, ninde waguha akazi utazi icyo gisubizo? Ah, igisubizo narakimenye tugenda, icyapa ni uko wizeye mu mutwe tugenda. Genda. Imana imeze bite ko akazi kabuze ubu ngubu turagenda dute umuntu arabaho? Ubu niyo umuntu yakunda ibiti byose ngo abone uko yarama, ubu biragenda bite? Genda sha, wewe nta kazi wabona mana. Umusore atinya ukavuga ngo urabaza akazi, urabona ukuntu umeze, hari umuntu waguha akazi. Wewe nta kazi wabona. Reba n'inkweto wambaye ni iza makera, nawe uraza ubaza akazi, aba nabona akazi nkabatwebwe mana. Wewe nta kazi wabona. Wowe uraho ujyagajyaga gusa kugira ngo umenye akazi, basi uzaze ugere mu kiburamwaka, uriya muntu waguha akazi utazi gusoma no kwandika. Ah, rwose we ntabwo wavuga. Icya mbere ni uko ufite imbaraga zawe, ufite no mu mutwe imibare, ibyo byo kumbwira ngo ntabwo akazi ntabwo kubona natarize, ntibimvaneho wowe ni akazi kananiye. Genda, wowe urenda uvuga ngo akazi kagomba imbaraga, wowe wakora akazi k'imbaraga wowe utarize. Ahubwo rero inama nakugira sha, inama nakugira ni iyo kugenda ugakubura ahantu muri mu borodire, ariko akazi ko kubaka ntabwo kakubereye. Nakubera gake, nta myenda y'akazi ufite, uraza muri utwo twenda, ntabwo iyo myenda ibereye akazi. Rero nushaka ushaka akazi, uzaze wakwitegura. N'ubu nakiteguye duhita tugenda men. Ubwo kugira ngo ujye mu kazi kacu uraba ukoze ibi bikurikira: ambara isoro y'ibijumba n'isahani ya gashwi, ubundi uze tujye mu kazi. Kuko ufite ingufu zawe. Ubwo ibyo ngibyo tugenda aho bwari wanindi. Ureba kiriya kigabo gifite akazi. Wamubonye urusaku, dore nguru yavuye ku kazi kandi afite n'ibikoresho, kandi tubigenze neza twamukuraho akantu. Tugende wa. Reka nkubwire yo nkwaye urwagwa rwawe. Barumva ndenze. Najya mu kazi bakanyenya. Mva mada. Yego. We. Yego. Yego. Ma. Umva. Yego. Wahagarara sha! Ibyo ni ibiki? Rukesi. Wahagarara, vahagarara sha! Vahagarara! Oya, vahagarara kugufunga sha!